Ibihe byiza mwese abakomeje gukurikira televiziyo Rwanda, dukomeza kandi kwihanganisha Rwanda muri iki gihe twatangiye igihe cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi. Turi kwibuka ku nshuro ya 27, imyaka 27 irashize. Tugiye kureba hamwe uyu munsi uko wagenze mu bikorwa bitandukanye byagiye biba hano mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Ndi kumwe na mugenzi wanjye Edi uriho neza? Uri neza Basile. Ni ibikorwa navuga ngo byari birangajwe imbere n'igikorwa nyirizina cyabereye hano mu Rwanda, by'umwihariko ku rwibutso rwa Kigali ruri hara ku Gisozi, ndetse n'umuhango wabereye muri Kigali Arena, ariko no hirya no hino yaba mu Rwanda ndetse no mu mahanga abanyarwanda banye n'u Rwanda muri iki gikorwa. Birumvikana ni igikorwa mbere ya byose kireba umunyarwanda uwo ari wese aho ari, yaba uri hano imbere mu gihugu cyangwa se uri hanze y'igihugu. Ni ukuvuga ni igikorwa kimureba, ni umunsi umureba, ni umunsi ufatanye cyangwa se uri mu buzima bwacu umunsi ku wundi, ni amateka y'igihugu cyacu. Byumvikane rero ko uruhande rwa rwo rwose waba bumva ko ubarizwaho, yaba uwemera jenoside yakorewe abatutsi n'unayihakana, ndakeka ko uyu munsi cyari igihe yabishaka atabishaka yafashe akanya ko kubitekerezaho. Yafashe akanya kubitekerezaho, ariko urabivuze mpita nibuka ko no mu ijambo umukuru w'igihugu yavuze, yasabye n'abo ngabo ibyo bavuga bazajya babivuga indi minsi, ariko uyu munsi babane n'abanyarwanda kuko ari umunsi ukomeye cyane. Wenda turaza no kwibanda cyane ku ijambo umukuru w'igihugu yageneye abanyarwanda, yageneye n'abandi hari abashyitsi bari hano mu Rwanda, ariko hari n'abanyamahanga baba byanze bikunze bakurikiye, kuko turaza kubibona ko atari hano mu Rwanda gusa, n'isi yose mu nzego zinyuranye bagiye bagaragaza ko bari kumwe n'u Rwanda. Nahoze ndeba ibitangazamakuru mpuzamahanga ukabona ko rwose amaso byayerekeje i Kigali, ariko bikagerageza no kugaragaza ko imyaka 20 ishize ni imyaka ikomeye ku Rwanda. U Rwanda rwigeze kugera habi, ariko ubu ngubu rukaba ari igihugu wavuga uti intambwe iragaragara. Intambwe iragaragara, ibikorwa birivugira. Ndakeka ko ahanini amahanga niyo babivugaho usanga, ariko ku ruhande rumwe urabumva usanga icyo batindaho cyane ni ukwibaza iki gihugu cyagiye kirakongoka kirashira kivaho ni gute nyuma y'imyaka mike cyane gutya, kuko ushobora kuvuga imyaka 27 ni imyaka mike cyane. Imyaka 27 ni mike cyane, ukabaramo miliyoni isaga y'abantu, ariko si ukuvuga ngo ni miliyoni imwe isaga y'abantu, ni miliyoni y'abantu. Ntabwo ari intambara, ntabwo turi muri logique y'intambara. Buri ushobora kuvuga ngo intambara y'isi yatwaye abantu gutya na gutya, ugashaka ubwo hari parti ebyiri cyangwa se abantu babiri cyangwa impande ebyiri zihanganye, cyangwa se hari intambara yatumye ibihugu byo mu karere runaka, ukavuga ngo hapfuye abantu miliyoni isaga. Hano turi kuvuga jenoside, turi kuvuga igikorwa kiri premedité, turi kuvuga kwica abantu. Nanone si no kuvuga ngo ni nk'intambara abantu kurasana amasaso, ya harimo no kwica, kurimo no gutesha agaciro ikiremwa muntu. Niyo dimension wenda y'ijambo na jenoside, usibye ko kugambira gukora ikibi, kwica umuntu, gukuraho igice runaka cy'abantu cyangwa se ubaziza icyo bari cyo, kwica ugambiriye kuvuga ngo kurimbura. Ariko si no kurimbura gusa, ariko nanone ubugome buherekeza icyo gikorwa, nanone bijya muri bwa busobanuro burambuye bw'ijambo jenoside. Rero amahanga mu myaka 5 yakurikiye jenoside yakorewe abatutsi, imyaka 10 hari hakiri urwo rujijo. U Rwanda tunavugisha ukuri ku ruhande rumwe cyangwa urundi, uyu munsi ikoranabuhanga rihari, bamwe bararikoresha mu rwego rwo kurushaho gupfobya amateka ya jenoside yakorewe abatutsi, ariko nanone tugomba no gushima Imana ko iri koranabuhanga, ukwaguka kw'isi, uko isi igenda iba umudugudu, ni nako abantu batari bafite ukuri nyako mu myaka 10 ishize
cyangwa se mu myaka 15 ishize 20, uyu munsi aribwo bamaze kumenya mu by'ukuri cya gihugu ibibazo cyahuye nacyo, igihugu kirasubizwa. Hari icyiciro cy'abanyamahanga babayeho igihe babeshywa n'abandi bantu bavugaga ko ari impuguke ku Rwanda, bavugaga ko bagenze mu Rwanda baruzi rwose kurusha babandi bita ngo ba expert. Umuntu akavuga ko ari umu expert w'igihugu, akagenda akabeshya imbaga y'abantu batigeze bakandagira aho ngaho, batigeze bamenya n'amateka, ariko ntibyagiye biramba nk'uko n'ibisigaye ubu ngubu iyo ubibona bigenda ubona ko bigira icyerekezo. Hari icyo cy'ikoranabuhanga, ariko n'isi yarafungutse, u Rwanda ruragendwa, amahanga araza, abanyamahanga baraza, abanyarwanda bajya imahanga. Uyu munsi ufite abanyarwanda bajya gutura imahanga. Ni ukuvuga ngo yaba abagiye bajya gushaka ubuzima, yaba abagiye bihishayo, uyu munsi ni nko kuvuga ngo urubyiruko nirwo rukunda kuvuga ngo filime iri kugenda yizinga kuri bo. Ni ukuvuga ni ya minsi igenda ibafata aho batuye, aho bihishe. Abantu umunsi kundi baragenda bamenya. Uyu munsi umunyamabanga nshingwabikorwa wa CNLG yakoresheje ijambo guhanyanyaza. Abagihanyanyaza, buriya guhanyanyaza abazi Ikinyarwanda barabyumva neza, ni ikintu ukora mu mbaraga za nyuma byarangiye, yego, ukajya ukoresha imbaraga nyinshi cyane, ariko mu by'ukuri uzikura mu ntege nkeya uba usigaranye. Guhera mu gitondo, Edi, wenda duhereye ku munsi wagenze, guhera mu gitondo abantu batangiranye no kwitegura, birumvikana hano mu gihugu, ariko imbuga nkoranyambaga zisigaye zidufasha kubona ibitekerezo by'abantu, kubona icyo abantu bavuga ku gikorwa runaka. Abakurikiye social media cyane uyu munsi babonye abantu bagiye bagaragaza ko bari kumwe n'u Rwanda. Wenda baraza kudufasha kugira ngo turebe, twifashishije nk'urubuga rwa Twitter. Hari inzego runaka, inzego mpuzamahanga, abantu ku giti cyabo bagiye bagaragaza ko bari kumwe n'u Rwanda muri ibi bihe. Twagerageje guhitamo bakeya, ariko ugiye wanditse nka hashtag yitwa kwibuka 27, uraza gusanga ibyavuzwe uyu munsi ari byinshi. Duhereye nko ku muryango w'abibumbye, wenda baza kudufasha kugira ngo dushobore kubona ubwo butumwa bwose uko bwatambutse. Hari umuryango w'abibumbye, hari Afurika yunze ubumwe binyuze muri perezida w'iyo komisiyo ya Afurika yunze ubumwe. Hari abantu banyuranye, harimo nabonye Louise Mushikiwabo yavugaga mu izina rya Francophonie, umunyamabanga mukuru wa Francophonie, umunyamabanga mukuru wa Francophonie, n'abandi bagaragazaga ko imyaka 27 yashize, ariko u Rwanda rwumve ko bari kumwe narwo. Birumvikana hari amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi abanyarwanda barayazi kurusha umuntu uwo ari we wese. Ni Jenoside yateguwe, inashyirwa mu bikorwa n'abanyarwanda, bayikorera abandi banyarwanda. Byumvikane rero ko icyari gisigaye habayeho ikibazo gikomeye cyane, no kugira ngo n'ubutabera uyu munsi butangwe, nuko habayeho guseta ibirenge kubera kudasobanukirwa neza amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ariko uko imiryango mpuzamahanga yagiye iha agaciro, by'umwihariko uhereye muri za 2004, aho Nations Unies cyangwa se UN yahise ishyiraho n'umunsi wa reflexion ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Hakabaho n'ejo bundi hano ubwo byabaga rero mu buryo buri official inyito, kuko nanone habaye ikibazo. Hari ukumenya ko kwemera ko Jenoside yabaye cyari ikibazo gikomeye cyane, ariko se nanone Jenoside muri definition yayo n'ishyirwa mu bikorwa byose kugira ngo ayo mahanga n'uwo muryango n'iyo miryango mpuzamahanga isobanukirwe mu by'ukuri Jenoside, yari indi etape. Kugira ngo byemezwe rero, nanone twibuke ko ayo mahanga tuvuga hari abantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi bagize uruhare muri Jenoside, kandi abo bantu bafite imbaraga. Ntibyari byoroshye rero ko amahanga yemera icyo kintu, cyane cyane ahantu bafatira ibyemezo. Ndashaka kuvuga muri Nations Unies cyangwa se mu muryango w'abibumbye.
aho ngaho rero byafashe igihe kirekire, malheureusement byafashe igihe kirekire bitari ngombwa, byaratinze ariko birangira bibaye. Habaho umunsi wa reflexion, ubwo ndahera kuri 2004 cyangwa se 2004, tukagaruka ejo bundi nanone habayeho rero inyito nyayo kwemeza, tukava ku cyiswe Rwandan genocide, tukava ku cyiswe le génocide rwandais. Ubwo ndashaka kuvuga ku rwego mpuzamahanga, hakabaho muri document ziri officiel cyangwa se mu nyandiko, aho bavuga hose mu itangazamakuru nahe hose, nubwo hakiri itangazamakuru rimwe na rimwe rikiri aho ngaho, hakabaho hari ibintu bibiri. Jenoside yakorewe Abatutsi ni ikintu kimwe, iyo nyito kuyivuga ariko no kuyemera. Hakabaho nanone ikindi kintu, indi debate kiriho, n'abantu bakabaka 800,000, ntabwo ari miliyoni. Ariko ndakeka ko etape ya mbere cyangwa se intambwe ya mbere, buriya jenoside ntibarirwa mu mubare w'abantu, jenoside ibarirwa muri icyo ubugome n'icyari kigamijwe. Iyo ni etape ya mbere. N'umukuru w'igihugu yabigarutseho agaragaza iyo nzira yose yagiye ibamo ibyo biganiro mpaka, izo debate. Ukaba usanga n'ubu ngubu nyine hari nk'abo ngabo baruvuze ibitangazamakuru, uba usanga bafuka ijisho rimwe bakanga kwandika jenoside yakorewe Abatutsi, akabikora mu by'ukuri ya ntambwe abandi bateye w'ikimunaniye cyangwa se agifite impamvu, kuko n'abafite impamvu zihari banga ko yitwa jenoside yakorewe Abatutsi. Ariko byose umuntu arabona ko ari ibintu bifata igihe. Niyo mpamvu abantu badakwiye wa mugani no kumva ko rimwe na rimwe n'igikuba kiba cyacitse, kubera ko jenoside ikurikirwa n'ibintu byinshi. Hari ababa barayigizemo uruhare mu by'ukuri atari abenegihugu, hari amazina y'abantu, ibyo bakoraga kiriya gihe. Ni nabyo rero ureba ko uko imyaka igenda ishira hari bimwe bikemuka, nubwo hari ibisigara. Gusa hamwe n'igihe, ngira ngo nabonye umuyobozi wa CNLG niwe wavuze ngo ikinyoma, ashaka kwerekana ko nyine ikinyoma gishobora gutinda ariko kigeraho kikagaragara. Nari nkomoje mu kanya gatoya ku bantu cyangwa se inzego zifatanyije n'u Rwanda. Reka tunyorokere nko kuri Twitter turebe bumwe mu butumwa wenda buke twatoranyije, nyamara abanditse ni benshi. Urugero ni umuryango w'abibumbye, aho wagaragazaga ko nyine wifatanyije n'u Rwanda n'abaturage b'u Rwanda mu bihe cyangwa se kongera kwibuka ibihe bikomeye byanasigiye amasomo. Ndakeka ko n'amagambo yatoranyijwe, kuko iyo uvuze ngo as we join in solidarity, twifatanyije n'abanyarwanda mu kababaro, mu gahinda. Iyo wifatanyije n'abantu, ni ukuvuga wifatanye n'umuntu mu bintu bibiri, mu byishimo cyangwa mu gahinda. Hano turi kuvuga agahinda, akababaro katewe na jenoside yakorewe Abatutsi. Ukongeraho ko ngo with the people of Rwanda, of course, birumvikana n'abaturage b'u Rwanda, we must take a hard look at today's world and ensure that we need the lessons of 27 years ago. Ni ukuvuga ko ikintu gikomeye cyane, hari ukuvuga ko abantu bagomba kureba na ijisho ridasanzwe, ijisho rireba kure, rinatekereza, rinashishoza, rikumva neza ubusobanuro bw'uyu munsi. Ariko nanone abantu basubiza amaso inyuma ku byabaye mu myaka 27 ishize ku Banyarwanda. Ariko byabaye ku Banyarwanda, babikorewe n'Abanyarwanda, ariko nanone hari ijambo rikomeye cyane, lessons. Amasomo ki ibyabereye mu Rwanda byasigiye isi. Kuko erega ibi biratuma abantu bongera kwibuka ko mu 1945 habaye jenoside, ndetse isi ivuga mu ijwi risa na gutya, ivuga ko nyine ari amasomo, never again, ntibizongera kuba. Ahangaha umuryango wawe byongera kwibutsa abatuye isi ko amasomo
y'ibyabaye mu Rwanda akwiye kubera nyine amasomo isi kandi bakayigiraho. kuko aho ngaho hari n'ikindi kintu wenda turaza no kugarukaho gato kuri speech cyangwa se ijambo ry'umukuru w'igihugu uyu munsi. Hari aho hantu uvuze ngo muri 45 ngo ni ukuvuga ku mugabane w'i Burayi jenoside yakorewe abayahudi cyangwa se icyo bita showa yarabaye, ariko nanone kimwe na jenoside yakorewe abatutsi ntibyari byoroshye kugira ngo abayikoze bemere n'iryo jambo. Ni iki? Hari ikintu umukuru w'igihugu yavuze kare gikomeye cyane, ijambo jenoside ntabwo ari ijambo ry'ikinyarwanda, ntabwo ryazanywe n'abanyarwanda. Ubusobanuro bwa jenoside ntabwo ari ubw'abanyarwanda, bufite aho bwaturutse mu zindi ndimi, ariko izo ndimi ziradefinisa cyangwa se zisobanura igikorwa cyabaye. Ni ukuvuga rero ko yaba jenoside, ijambo jenoside, yaba iyo nteruro uvuze mu kanya never again, ntibizongere ukundi, ni imvugo zakoreshejwe mu myaka 50-60 ishize bikorewe ahandi. Ari niyo mpamvu tugaruka no kuri speech ya UN, nako tweet ya UN ivuga ko ibyabereye mu Rwanda bigomba kuba amasomo cyangwa se gusigira amasomo isi. Ese turibaza ibyo tubona byose biri kuvugwa hirya no hino, aho bimwe mu bihugu bikomeye hakiri abantu bacyinfluensa, bakirimo gukongeza umuriro kuko bimwe mu bintu biranga na etape za jenoside, wenda hari n'abahanga babisobanukiye kuturusha, ariko mu bumenyi buke tugenda dusoma hirya no hino harimo n'iyo etape yindi yo guhakana jenoside, hakazamo etape yo gusibanganya ibimenyetso. Ubwo uvuze ibimenyetso birajyana na responsabilité cyangwa se uruhare rwa buri wese. Aho turaza kuhagera, hari ibimenyetso bimwe bigenda bikomeza kwiyongera ku bindi nk'uruhare rw'amahanga, ndetse turaza no kugaruka ku ruhare rw'Ubufaransa. Ni amakuru n'ubundi akiri mashya. Nahoze mbona n'uyu munsi Ubufaransa bwasohoye, Minisiteri y'Umuco yagaragaje cyangwa se yasohoye itangazo ryemerera abantu kuba bagira accès cyangwa bashobora gukoresha archive, amakuru amaze iminsi yarashyizweho, yaragaragajwe muri raporo ya Duclerc, ngira ngo yari imaze iminsi ivugwa cyane. Ariko n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe twari twabivuze binyuze mu ijwi ry'umuyobozi wa komisiyo y'uyu muryango Moussa Faki Mahamat, ngira ngo ni tweet mwabonaga mu kanya, wenda bayigarura kugira ngo abantu bongere barebe amagambo nanone ni ya UN, ngira ngo twajya ku yindi ya Moussa Faki Moussa Faki Mahamat, akaba ari perezida wa komisiyo ya Afurika yunze ubumwe umunyachad. Ati l'UA cyangwa se l'Union africaine de concert avec le gouvernement rwandais commémore aujourd'hui comme ils font depuis 2010. ni ukuvuga ko umuryango wa Afurika yunze ubumwe wifatanyije na leta y'u Rwanda mu kwibuka nk'uko byatangiye kuva 2010. Umuryango wa Afurika yunze ubumwe watangiye kwifatanya mu buryo officiel n'u Rwanda. Ubwo byumvikane nyuma y'imyaka myinshi cyane jenoside yakorewe abatutsi ibaye. Ubwo nanone turi kuri za etape zigaragaza gutinda kw'amahanga kwibuka cyangwa se guha agaciro jenoside yakorewe abatutsi nk'uko abanyarwanda agaciro abanyarwanda baha uyu munsi. Kumva 2010 u Rwanda rwari rumaze imyaka 15 rwibuka. Byumvikane. Arakomeza ati rero ubwo birumvikana ni jenoside yakorewe abatutsi, ijambo riri très important. Turi muri ya nyito ya jenoside iyo ariyo kugira ngo wenda n'urujijo ruveho. Akongera ati nous voulons ainsi rappeler aux Africains et au monde qu'un drame sans nom s'est déroulé au Rwanda et qu'il ne doit jamais tomber dans l'oubli. Bivuze ko turashaka kwibutsa abanyafurika n'isi ndetse n'abanyafurika by'umwihariko ko hari amahano, un drame, ni nk'ishyano ryagwiriye u Rwanda, kandi akaba ari ishyano isi yose igomba mu by'ukuri
guhora Yibuka. itekereza cyangwa se Itagomba yibuka kwibagirwa. kugira ngo abantu batazageraho bibagirwa. Aho ngaho turaza kugaruka nanone kuri za etape za nyuma ya jenoside, akazi kari gukorwa by'umwihariko ku ruhande rw'abantu bayipfobya bakanayihakana, ni ukugira ngo abantu bibagirwe, basibe, haceho gome mu mateka. Umuntu udashaka kwemera ko jenoside yakorewe abatutsi yitwa ko yakorewe abatutsi, ejo bundi araganisha ku kuvuga ngo abatutsi ntibapfuye, niho bishya bishyira, nicyo abashaka. Niyo mpamvu rero iyi etape bavuga ko etape ya dinayo cyangwa se yo guhakana ni etape isoza izindi, ariko ni nayo ngo itinda. Hari ni Louise Mushikiwabo nawe mu izina rya francophonie cyangwa se umuryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa, nawe wagaragaje ko ari kumwe n'u Rwanda. Madame Louise Mushikiwabo ari kumwe n'u Rwanda muri ibi bihe nyine bikomeye. Ngira ngo twakwihuta tukajya kuri la tweet, hanyuma n'izindi ebyiri zisigaye tukazisomera rimwe, tukaza dukomeza. Ngira ngo iyi ni imwe ya Musa Faki Mahamat, iyi ikaba ari ya Afurika y'Iburasirazuba, aho bagaragazaga ko uyu munsi nabo bifatanyije n'u Rwanda, ndetse bagaragaje n'abayobozi muri uwo muryango bagize icyo bakora. Iyi ni ya Louise Mushikiwabo twavugaga. Hano bati 27 ans après le génocide des Tutsis, une pensée particulière pour toutes les familles de victimes pour qui le souvenir est encore vif. Cette année, je salue également le travail de recherche de vérité qui continue d'avancer et nous permet de poursuivre notre deuil. Ati yagaragazaga ko muri iki gihe cyane cyane yifatanyije n'imiryango ibi nubwo ari imyaka 20 ishize, ariko igikomere kiba navuga ngo kiba kikiri kibisi, ariko anashima kandi kuba hari ubushakashatsi cyangwa se amakuru agenda agaragara hirya no hino. Uyu ni meya wa Paris, Anne Hidalgo, uheruka no kuza mu Rwanda ugakeka ko umwaka ushize niba atari uwabanjirije. Iyo tuvuze Paris tuba tuvuze Ubufaransa. Ahangaha twatoranyije iyi tweet, ariko we na minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ubufaransa ndetse n'abandi bayobozi muri ambasade bunamiye inzirakarengane zazize jenoside yakorewe abatutsi ku rwibutso Jardin de la Mémoire, aho iki kintu tuza kukigarukaho. ni ibintu navuga ngo kuba Ubufaransa ubona ko abayobozi noneho bari kumwe n'Abanyarwanda, ariko bagakoresha n'amagambo atamenyerewe, kuko hano amagambo ya Anne Hidalgo arakomeye cyane, by'umwihariko interuro ya nyuma aho avuga ko Paris n'oubliera jamais ces femmes, ces hommes et ces enfants tués parce qu'ils étaient nés Tutsi. Byumvikane neza. Yego. Yahisemo amagambo, kandi amagambo afite ubusobanuro bwayo. Ni ukuvuga araha igisobanuro nyacyo ku nyito ya jenoside yakorewe abatutsi. Ni ukuvuga abantu bishwe kubera ko bari abatutsi. Reka dusoreze kuri la tweet, ngira ngo abantu bajye bumva n'abatanga ubuhamya bw'ibyababayeho basoza bashimira inkotanyi. Reka tunasoreze kuri tweet ya RPF Inkotanyi, aho igira iti umuryango RPF Inkotanyi yifatanyije n'Abanyarwanda bose muri rusange n'abakoze jenoside yakorewe abatutsi, by'umwihariko mu kunamira abacu bazize jenoside. Twibuke abacu tunazirikana n'ingamba zo kurwanya icyorezo cya COVID-19. Basoreje ku kintu gikomeye, n'inshuro ya kabiri Abanyarwanda bibutse mu buryo budasanzwe. Inshuro ya kabiri mu by'ukuri ibyago u Rwanda rwahuye nabyo mu myaka 27 ishize, uyu munsi ni ku nshuro ya kabiri nyuma yaho icyorezo cya coronavirus cyangwa se cya COVID-19 kibasiye isi n'u Rwanda rurimo, abantu bibuka mu buryo budasanzwe, kuko igikorwa cyo kwibuka uko imyaka yagiye yicuma ni nako hagiye habaho uburyo budasanzwe
bwo kwibuka ibikorwa bidasanzwe cyangwa se ibikorwa byihariye mu miryango y'abantu, mu muryango nyarwanda muri rusange, yaba hano mu mujyi wa Kigali ndetse n'ahandi hantu hatandukanye hagiye haba ibikorwa byihariye. Ndakeka ko wenda umukuru w'igihugu niwe wanabivuze mu buryo nyabwo, wenda twaza no kugarukaho nyuma ya speech ye. Ariko unyemerere gatoya, hari bamwe mu banyarwanda bari hirya no hino turi kumwe, urugero bari ku mugabane w'Uburayi, turi kumwe na Christine Safari, akaba ari umuyobozi wa Ibuka mu gihugu cy'Ubuholandi. Ku isi yose bibutse, hari abanyarwanda bagerageje kugira ibikorwa bakora. Nagira ngo tumuhe ikaze mu kiganiro. Christine, mwiriwe neza. Twarimo tuvuga bimwe mu byaranze, cyane cyane duhereye ku mbuga nkoranyambaga. Twabonye ibyagiye byandikwa, abantu bifatanyije n'inzego zifatanyije n'u Rwanda. Hari n'ibyabereye hano mu gihugu turi buze kugarukaho mu kanya. Ariko se uduhaye ishusho y'ibikorwa byaranze uyu munsi wa mbere wo kwibuka, ni ibihe aho ngaho uherereye? Murakoze cyane kumpa ijambo. Hano mu Buholandi byatangiye saa 9. Twari dufite porogaramu byakorewe kuri YouTube live. Muranyumva? Cyane rwose. Niho byatangiye rwose, byatangiriye isaha saa 9. Abantu bose ufite ni ibintu bari bazi, tumaze iminsi tubabwira amasaha, tubabwira igihe bizabera, ku buryo abantu bose hano mu Buholandi ndetse n'ahandi bagiye babikurikira. Hari urubuga tugira rw'abanyamuryango bayibuka n'aba diaspora, twagendaga duhanahana n'izindi porogaramu zo kwibuka. Ariko ibyacu byatangiye saa 9 birangira saa 10. Saa 9 twatangije umunota umwe wo kunamira abacu bapfuye muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Hanyuma haza gukurikiraho ijambo ryanjye, ari jyewe uhagarariye Ibuka Hollande. Hanyuma dukurikizaho ijambo rya perezida w'urwego rushinzwe kurangiza imanza z'inkiko mpanabyaha ERMCT, Carmel Agius. Yavuze ijambo ryiza cyane, ababishoboye bazarikurikire. Hanyuma haza gukurikiraho uwitwa Paul Heitz, ni umuholandi w'umunyamabanga mukuru muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga, nawe atubwira ijambo ryiza. Hanyuma hakurikiraho ubuhamya, umva ari imbere yaho, ubuhamya bw'umwana w'umukobwa witwa Naira, atubwira uko aduha ubuhamya bw'ibyamubayeho muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Hanyuma haza rero turangiriza kuri nyakubahwa wacu Nduhungirehe, ambasaderi w'u Rwanda mu Buholandi. Habaye byagenze neza, habaye no gucana urumuri. Hari abambasaderi bose hano bahagarariye ibihugu byabo, batwoherereje bacana urumuri rw'icyizere hamwe n'abanyarwanda, natwe twese abacikacumu. Ubwo nabyo byaciyeho, byagenze neza muri make. Madame Safari, ndakeka ko abantu bakurikira amakuru cyane ku mbuga nkoranyambaga, by'umwihariko muri kino cyumweru cyabanzirizaga iki cyumweru cyo kwibuka, bagiye babona ko iki kiganiro cyagiye gisa nkaho abantu bakimenya cyane. Amatsiko y'abantu bashaka kumenya cyangwa se uyu Juge Carmel Agius by'umwihariko nk'umwe mu bantu bari batumiwe cyangwa se bari batumiwe, uvuze ko yavuze ijambo rikomeye cyane, wenda abantu baza gukurikira birumvikana. Ariko se nkawe witabiriye iyo nama, uyu Juge byumvikane ni umuntu uri mu manza zijyanye na Jenoside yakorewe Abatutsi, hari akazi arimo arakora cyangwa se yamaze no gukora. Abantu bashaka kumenya mu byo yavuze uyu munsi, wenda nubwo tuza gukurikirana nyuma n'abandi bashaka uburyo bakurikirana muri rusange,
wa mugani waduha ku musogongero bimwe mu bintu by'ingenzi wumva bikomeye yaba yavuze mu nama y'uyu munsi? iby'ingenzi yakomojeho numva ari ingenzi ni ibyerekeye ipfobya yarivuzeho ipfobya ko abapfobya nawe ari mu bantu bose bazarirwanya. Hanyuma avuga ko mbese ibyerekeye ipfobya nibyo numva bifite akamaro cyane, kuko hari abantu murabizi namwe muri iyi minsi ko hari abantu batangiye gupfobya jenoside yakorewe abatutsi bavuga ngo habaye jenoside ebyiri. Ibyo uyu perezida Karemera Julius yabivuzeho cyane, avuga ko nawe azakorera uko ashoboye kose iryo pfobya akarirwanya. None Madame Christine, wacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi, umaze igihe uba i Burayi nk'umunyarwandakazi. Tureke kuvuga Christine nka presidente wa Ibuka uyu munsi, ariko nk'umunyarwandakazi by'umwihariko wacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi mu Buholandi, ariko mu buryo bwagutse ku mugabane w'i Burayi. Iyo urebye nyuma y'imyaka 27 ugasubiza amaso inyuma, ese iyi jenoside n'amateka yayo mu baturage, mu banyapolitike muri rusange, ubona hari agaciro cyangwa se uko byari bimeze mu myaka yo hambere muhagera n'uyu munsi iyo bigereranyije, ubona hari intambwe yatewe mu myumvire, mu gusobanukirwa, cyangwa ibintu biracyari nk'uko wenda byari bimeze mu myaka yo hambere? Mu by'ukuri mbona byarahindutse, bigenda bihinduka kuko ukuri kuratsinda, bagenda bamenya ukuri. Hano hari abantu bakoze jenoside, abajenosideri muri ibi bihugu, kandi murabizi ko kame mu Buholandi buri mu bihugu byagerageje kohereza, meme numva bamaze kohereza 2-3 bakoze jenoside. Rero uko mbere babyumvaga mbona byarazamutse, babyumva bariho bagenda babyumva, kubera ko ibintu ni ukuri kuragaragara. Nabo bagira ubushakashatsi bwabo, usibye ko n'ubundi abapfobya cyangwa abo bakoze amajenoside nabo bakoresha uko bashoboye kose kugira ngo bababwire le contraire, ariko ukuri kuratsinda. Nge mbona haratewe intambwe, babyumva, gusa ni uguhozaho kuko nabo ni uguhozaho gute? Nkatwe abacikacumu ba jenoside yakorewe abatutsi twandika ibitabo tuvuga ubuhamya bwacu, kuko ibyo byatubayeho kandi twari duhari, nta bibeshyo birimo. Rero ibyo bintu nibyo dushishikariza abacitse ku icumu n'abajene baraha bose, abafite iwabo bacitse ku icumu bakagerageza, kuko ibintu byose ubu birakorerwa ku ikoranabuhanga. Nubwo mbese ibintu byose tukabyerekana ntiduceceke, kuko hari ukuntu ugira uti ukumva uri muri comfort, avuga uti ntacyo mbaye, ndaho mfite akazi, reka nceceke. Ibyo bintu ntabwo bishoboka, nibyo tubakangurira, kandi ndabona biri kugenda neza. Ni ukuri mbona Ubuholandi bugerageza. Reka tugushimire cyane Madame Christine, akaba ari umuyobozi wa Ibuka mu gihugu cy'Ubuholandi. Mwakoze cyane. Murakoze cyane namwe. Edi, hariya ni mu Buholandi. Reka tugaruke hano i Kigali. Ni umuhango navuga ngo wabaye mu bice bibiri, kuko umukuru w'igihugu yabanje kujya ku rwibutso rwa Kigali ku Gisozi, ahagombaga gushyirwa indabo nyine kumva. Ni urwibutso ruhukiyemo abantu barenga 250. Ni umuhango usanzwe umenyerewe ko hashyirwa indabo kuri izo mva, ariko kandi hakanacanwa urumuri rw'icyizere. Urumuri ruba rugomba kumara iyi minsi 100, iminsi abanyarwanda nyine bamara bibuka. Ibikorwa byo kwibuka byo biba bigikomeje. Uwo muhango rero wakozwe, ariko nubwo turi mu bihe bigoranye, ibihe by'icyorezo cya COVID-19, hari ahantu hagari u Rwanda rufite. Ubwo ndavuga muri Kigali Arena,
wabonye ko bagerageje gutegura mu buryo rwose bukwije ingamba, bwubahiriza za ngamba zose dusanzwe tugenderaho, ariko byibuze abantu bakagira aho bahurira, kuko turaza no kubyumva umukuru w'igihugu yavuze ko bigoranye cyangwa se bibabaje ku miryango idashobora kugereranya. Wenda duhere kuri icyo umukuru w'igihugu yavuze ku kwibuka muri ibi bihe bya COVID-19, turagaruka mu kanya. hamwe nk'uko bisanzwe birongerera agahinda abarokotse jenoside, kandi ukwihangana kwabo no kudacika intege ari byo biduha imbaraga zo gukomeza kwiyubaka no kubaka igihugu. Turabashimira inkunga yanyu no kwihangana no kwitanga kugira ngo twese tugire ejo hazaza heza. Habayeho gushimira abanyarwanda ariko by'umwihariko abarokotse, kuko imwe mu nzira zakoreshwaga cyangwa se uburyo bwakoreshwaga mu kwibuka, abantu bahuriraga ahantu ari benshi, abantu bakarara rya joro rwose wabonaga ko abarokotse bakunda cyane, bakarara basangira ubuhamya, babusangiza n'abandi batashoboye kumenya amateka y'aho bo barokokeye, ukabona ko nyine habayemo kuruhuka. Ariko isi nyine n'ibihe irimo ntabwo byatworoheye kugira ngo, cyangwa se ntabwo, ariko yewe nanone ahubwo uyu mwaka urabona ko byibuze biruta umwaka ushize, kubera kwibuka ko kwibuka byabaye noneho abantu bari no mu rugo. Ndabyibuka umwaka ushizeho byari wenda ukoresha ikinyarwanda cyiza, yari biteye agahinda, kari agahinda kiyongeye mu kandi cyane, kuko ndibuka amashusho ya Perezida wa Repubulika na madamu we ndetse n'umunyamabanga wa CNLG, ndakeka ko hari n'uhagarariye abadiplomate Ambasaderi Guy. Ibintu byarihuse cyane ku buryo mu minota mike yakurikiyeho, ndibuka mugenzi wacu Barore yahise yakira Dr. Bizimana hano. Nta kindi kintu cyabaye, ariko bitandukanye n'uyu munsi. Urabona ko abantu bongeye kwegerana, nubwo mu by'ukuri atari muri bwa buryo twari tumaze kumenyera, kuko igihe cyo kwibuka ntabwo umuntu yibuka wenyine. niyo ugiye mu muco w'abanyarwanda, iyo umuntu yagize ibyago abantu baramutabara. Kumutabara kunyura mu nzira nyinshi. Kimwe mu bintu bya mbere umunyarwanda akora ni uguhita ajya mu rugo ari uwo wagize ibyago, akabona ko bari kumwe, kumwegera, akabona ko bari hamwe, yarira akamuhoza, yakwibuka uwe akamuba hafi. Ntekereza ko rero kiriya ni igikorwa gikomeye cyane. Abateguye iki gikorwa cy'uyu munsi rwose abantu bo gushimirwa, abantu bagiye ahantu hamwe. Ni ibintu byasabaga courage cyane, ni ibintu byasabaga kwigengesera, kuko ibihe nanone turimo ni ibihe bigoranye cyane, kuko nta bundi buryo bwahoza uwabuze uwe cyangwa se umuntu wibuka be, usibye kumwegera cyangwa se kwegerana n'abandi, akumva ko atari wenyine muri bino bihe. Kuko ashobora kuba uyu munsi ubona umuntu hari ukuntu Imana yamugiriye umugisha, akaba wenda afite ayo mikoro, ameze neza, ari muri sosiyete yubashywe, yarabyaye, afite umuryango we, afite ibintu byose wenda by'ingenzi umuntu yakagombye kuba afite mu buzima, ariko udashobora kumva uburemere, agahinda n'akababaro ibihe nk'ibi ngibi byongera kumusubizamo. Ni ukuvuga bya bintu byose afite uyu munsi
bikaba nta na kimwe bisobanuye mu gihe mu gihe yibuka Amaze aho kugera mu aturutse. gihe nk'iki ngiki. Ni ukuvuga rero ibihe nk'ibi ngibi bigomba guhabwa agaciro, kumva ko abantu bakeneye kuba hafi, ariko nanone twakongera kugaruka muri context mu bihe turimo, ukavuga uti iyi ni virusi yasabye iyi leta turi gushima uyu munsi, yakuye abanyarwanda aho ngaho muri iryo curaburindi tuvuga, byayisabye imbaraga nyinshi, hamaze kugenda imbaraga nyinshi cyane mu bumenyi, mu mikoro u Rwanda rumaze gutakaza cyangwa se gusohora kugira ngo rusigasire bwa buzima bwa ba banyarwanda beza u Rwanda rukeneye umunsi. Ari nayo mpamvu byari ngombwa ko abantu bigomwa icyo kintu tutaza gutakaza na ba banyarwanda dufite uyu munsi. Leta turi gushima uyu munsi yahagaritse jenoside, leta yongeye isubiza bwa bumwe bw'abanyarwanda, yongeye yubaka u Rwanda rushya, yari ifite inafite inshingano uyu munsi z'uko ubuzima bw'aba ngaba, abarokotse, abatararokotse, abandi bavutse nyuma ya jenoside, uyu munsi babaho neza. Kubaho neza rero no kugira ngo twirinde iki cyorezo. Hari uko imyaka yagiye isimburana, leta yagiye igira inshingano nyinshi, ariko hari iziba zibanze. Niba mu myaka nk'itanu yakurikiye cyangwa se 6 yakurikiye jenoside yakorewe Abatutsi, hari imbaraga nyinshi cyane zakoreshwaga mu kubaka wa munyarwanda mu mutima, mu kurinda ubusugire bwa cya gihugu butari bworohewe n'abakoze jenoside bageragezaga gushaka gukomeza umugambi wabo. Imbaraga nyinshi zagiye muri ibyo, kongera kubaka politike cyangwa se kubaka bundi bushya politike zatuma wa munyarwanda, hari wa wundi usizwe heruye na jenoside, hari wa wundi wayikoreyemo ibyaha, ariko byanze bikunze ugomba kuba mu Rwanda, imbaraga zikajya aho ngaho. Indi myaka yakurikiyeho abanyarwanda bagera igihe bitorera itegeko nshinga, batora umukuru w'igihugu, igihugu gitangira iterambere ryarindi navuga ngo urugendo rwaratangiye, urugendo rurerure. Kuba rero isi yaraguye mu kibazo nk'iki cyorezo cya COVID-19, hari izindi mbaraga zikoreshejwe mu gihe isi nanone irimo zitagomba gutakara. Igihe nk'iki ngiki cyo kwibuka kikaba kigahabwa umwanya wabyo, ariko ijisho rimwe rireba icyorezo, irindi rikareba nanone wa muntu ushaka kwibuka. Uyu munsi rero habaye ikiganiro, ndakita ikiganiro cyatanzwe n'umunyamabanga umushingabikorwa wa Komisiyo y'Igihugu yo kurwanya Jenoside, Dr Bizimana Jean Damascene, agaragaza ibikorwa by'amateka, bya bindi byivugira, bya bikorwa byongera kwibutsa upfobya jenoside ko jenoside yabaye. Yagarutse ku byagiye bikorwa n'abanyapolitike. Kadufata urugero rwa hamwe, yagarutse ku wari perezida wa Repubulika yiswe abatabazi. Nyuma y'urupfu rwa perezida Juvenal Habyarimana hagiyeho perezida mushya Sindikubwabo Theodore, ndetse anashyiraho guverinoma ye yari iyobowe na Jean Kambanda nka minisitiri w'intebe. Iyo guverinoma ikaba ariyo yashyize mu bikorwa umugambi wa jenoside. Yatanze urugero rw'ahantu hamwe perezida yasuye, kubera ko basaga n'abakifashe mu mifuka, badakora icyo bitaga gukora, batarimo bakora jenoside. Agira icyo ababwira. Reka twumve uko umunyamabanga umushingabikorwa wa CNLG yabivuze. Ku itariki 18 z'ukwa 4 1994, Perezida Sindikubwabo yagiye muri komine Nyakizu abwira abaturage iri jambo: baturage ba Nyakizu, ni ubwa mbere mubona uruzinduko rw'umukuru w'igihugu. Naje kubashyigikira no kubashimira ibikorwa byanyu muri ibi bihe bikomeye. Nintaha ndaboherereza abantu bo kubafasha gukomeza aka kazi murimo, kandi ndaza kureba nuko nabagenera igihembo mukore nko muri 59. Kuba Perezida wa Repubulika ashimira abicanyi, agashishikariza abatarabukora kubwitabira, abizeza kubibahembera, ni ikindi kimenyetso cyerekana uruhare rwa leta mu itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa rya jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Ku itariki 19 z'ukwa 4 muri 1994, Sindikubwabo avuye Nyakizu yakoresheje inama ikomeye mu mujyi wa Butare, akikijwe na bamwe mu baminisitiri be,
avanaho perefe Jean Baptiste Habyarimana warwanyaga jenoside, amusimbuza uw'intagondwa Sylvain Nsabimana, ategeka Abanyabutare ko udashaka kwica uwiyita Ntibindeba nawe yicwa. Sindi ku bwabo Theodore Uvugwa yari umukuru w'igihugu, perezida wa repubulika. Aha avuze, yavugiye ngo naje kubashyigikira no kubashimira, niba nyita amahirwe cyangwa se ibyago, ni ahantu nzi neza. Ku itariki ya 18 hari hashize iminsi 3, tariki ya 15 hishwe abatutsi benshi, kugira ngo n'uwari burugumesitiri w'iyo komine uheruka gukatirwa n'inkiko za hano mu Rwanda igifungo cya burundu, Ladislas Ntaganzwa, bishwe ku itegeko rye. Ni ukuvuga ngo perezida wa repubulika navuga ngo naje kubashyigikira no kubashimira. Hari ibyo yabashimiraga bari bamaze iminsi 3 bakoze. Hari ababwicanyi kuri paruwasi ya Cyahinda bamaze kwica abantu benshi, urumva aje gushimira, ariko anababwiye ko umurimo utarangiye, nje no kubashyigikira. Abantu batajya bumva ubukana bwa jenoside, ibyo ni ibintu byavugwaga n'umukuru w'igihugu, kandi ntabwo ari ibintu yavuze, yabivugiye mu ruhame. Byumvikana ko ari ibintu yavugiye mu ruhame, yabivugiye mu ruhame hariya Nyakizu muri Nyaruguru. Ubu ni mu karere ka Nyaruguru, ari komine Nyakizu, ariko uyu munsi muri uko inzego z'igihugu ziteye umunsi ni mu karere ka Nyaruguru, ariko yaramanutse azi Butare, ari naho yakomokaga, aho wavuga ngo wari umujyi munini muri kariya gace. Naho aza kuvuga disikuru imeze nk'iyo ngiyo, ariko nanone ajya no anakora igikorwa cyo kuvuga ngo uyu nguyu, kimwe mu bintu byaranze jenoside yakorewe abatutsi ni uko yari restrictire neza, ku buryo abayobozi mu nzego z'ibanze nibo yari chaîne de commande, cyangwa se niho ibyemezo byagendaga bimanuka. Nk'uko wavuga uyu munsi ngo barimo batanze itegeko runaka, abantu bakagenda buhoro buhoro rikagera no hasi kwa mudugudu agashyira mu bikorwa. Kimwe mu bintu wenda bize gusobanuka ni itariki, avuze tariki 18. Urumva niba byarabaye ngombwa ko Sindi ku bwabo ajyayo wenyine kuvuga, nuko wenda amakuru yamugezeho yumvaga ko atari we wigiriyeyo, ntabwo ako kazi kazakora. Oya rega, niba prefecture yari ifite prefe w'umututsi Habyarimana Jean Baptiste waruvuzwe nawe wavuzwe hariya, wagerageje gukomakoma ntiyigeze agira, umva yakomeje, ba burugumesitiri barategereje ko prefe agira icyo avuga, ntacyo yagombaga kuvuga. Perezida wa repubulika amakuru amugeraho ko impamvu ahandi jenoside iri kwihuta ariko muri prefecture ya Butare nuko hari wa muprefe w'umututsi, ngira ngo ahajya yaraye yishwe, ashyiraho undi, ibikorwa bikomera bibona byakwihuta. Kuko bisobanuke neza kandi abantu banabyumve neza, no kugira ngo n'impamvu yo gutoranya kano gace mu bintu byinshi umunyamabanga nshingwabikorwa wa CNLG yavuze, no kugira ngo abantu babone bimwe mu bikorwa biri palpable, bifatika, nyabyo, bitari kuvuga ngo byagenze gutya, oya, bifatika, abantu batangira ubuhamya n'ibiki byose bakakwereka ko dore ukuntu byagenze, dore ijambo yararivuze, ibintu birahari on records, abyivugira, nta muntu wabimuvugiye. Kimwe nuko Mugesera disikuru yayikoze ku Kabaya on records, mu ruhame, ibintu byose, amadisikuru Kambanda yakoze mu ruhame neza, imbunda n'ibiki byose, no kugira ngo abantu barebe ko muri jenoside yakorewe abatutsi ifite chronology, cyangwa se ifite uruhererekane rw'ibintu ukuntu byagiye bikorwa, kandi mu buryo buri systematique, no kuvuga mu buryo bwateguwe kandi bwihariye. Wenda ni nka information abantu bagomba kumenya, by'umwihariko uyu mwaka hari podcast CNLG yakoze, cyangwa se
ni chronology cyangwa se abantu uyu mwaka bafite amahirwe yo kumva ni akazi kakozwe na Dr Jean Damascene Bizimana, byumvikane mu izina rya CNLG cyangwa se Komisiyo y'Igihugu yo kurwanya Jenoside, aho umunsi ku wundi bagenda Dr Bizimana agenda asobanura amateka guhera tariki 7 nk'uyu munsi uko byagenze kugeza ku munsi wa nyuma Jenoside yakorewe Abatutsi, ni ukuvuga ya minsi 100 muzagenda rero mukurikirana. Ngira ngo byari byaranabanjirijwe n'igitabo cyanasohowe na CNLG kigaragaza buri munsi ibikorwa byabaye hirya no hino mu gihugu. Birumvikana ntabwo byose byavugwa, ni bimwe mu bikorwa kuko igihugu cyose nyine cyari mu icuraburindi. Uretse ayo mateka ari muri icyo gitabo rero abantu bazagira n'amahirwe yo kujya babyumva ni ikintu cyiza mu buryo bw'amajwi, kuko harimo na cya kintu cyo gufasha abantu bashobora kugira ikibazo cyangwa imbogamizi zijyanye no kuba abantu basoma, bikaba byiza ko ibintu babyumva mu rwego rw'amajwi. Ni ukuvuga bitewe n'ururimi. Mu kanya twavuganaga na diaspora cyangwa yacu, hari abantu bafite abana bari kuvukira mu Burayi, muri Amerika, batavuga neza ikinyarwanda, batumva neza wenda ururimi rw'ababyeyi babo. Ni ukuvuga iyi podcast iri mu kinyarwanda, mu cyongereza ndetse no mu gifaransa. Bivuze ko nibishoboka n'izindi ndimi zagenda zibaho kugira ngo aya mateka arusheho gusobanuka, yaba abanyarwanda yaba atari abanyarwanda, abanyamahanga barusheho gusobanukirwa na Jenoside yakorewe Abatutsi, ariko bikiyadapta no kuvuga naho isi igeze uyu munsi ikoranabuhanga. Hari platforms nyinshi abantu bagenda bumviraho amakuru. Rero iyi podcast twizere ko abantu bazafata akanya ko kuyumva bagasobanukirwa neza. Ntekereza ko byaba n'inshingano z'abantu batandukanye kubimenyesha abandi muri iki gihe cyo kwibuka, kugira ngo batazajya bacikanwa n'aya makuru. Wenda mbere yuko tukiri kuri iyi ngingo yo gupfobya, turaza no kuyigarukaho mu kanya, kuko n'umukuru w'igihugu aricyo yavuze kuri iyi ngingo. Ariko reka twerekeze mu Bufaransa. Turi kumwe na Etienne Nsanzimana, ni umuyobozi wa Ibukariya mu gihugu cy'Ubufaransa. Etienne, mwiriweho? Mwiriweho neza. Mu gitondo ubwo bagenzi bacu bakwakiraga hano, basangizaga gahunda ziteganyijwe gukorwa muri icyo gihugu, zimwe na zimwe twagiye tuzibona yaba mu bitangazamakuru cyangwa mu Faransa, yaba ku mbuga nkoranyambaga. Ariko nkawe nk'umuntu wari uri ku ruhembe rw'ibikorwa byari biteganyijwe, waduha ishusho ki yaranze uyu munsi aho mu Bufaransa? Murakoze kubimbazaho. Ndibaza ko hari ibintu byinshi mwakurikiranye mwanabonye ku byatangajwe ugiye rwose munandusha, kubera ko urumva nari mfite amaso kuri ibyo bintu birimo. Giza no mu kanya hari ibyo tukirimo gutegura turi bukomeze mu ijoro byo kugerageza kwibuka n'abarescape. Ariko uko byagenze uyu munsi, uko nabivuze mu gitondo mu kiganiro twagiranye na bagenzi banyu, niko byagenze. Gahunda zakurikiranye nk'uko nari nazivuze, byitabiriwe n'abantu bakeya cyane nyine bashinzwe kuvuga amajambo, bashinzwe gushyira indabo. Ariko twahise tujya kuri Memorial de la Shoah. Tuvuye, niba mwabikurikiranye mwabonye ko uyu munsi bohereje Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ubufaransa kuza kunamira abazize Jenoside yakorewe Abatutsi, ashyira indabo ku rwego rwa minisiteri. Haza meya wa Paris Anne Hidalgo, ariko we ni umuntu wacu usanzwe aza buri gihe, watembereye no mu Rwanda. Hari maire wa 13e arrondissement aho urwibutso ruri, n'abandi bantu bari bari aho ngaho, cyane cyane na ambasaderi w'u Rwanda Ngarambe François Xavier. Twamaze gushyiraho indabo rero duhita twerekeza ku rwibutso bya Jenoside yakorewe Abayahudi, ariho habereye ibiganiro byakurikiyeho. Byose biri online. Nabonye hari abantu batangiye no kunyoherereza bimwe kuri byo byari byanacitse kubera ko twabaga tutorohewe no gutegura. Ariko byagenze neza, abantu babuze amajambo. Tugeze noneho kuri Memorial de la Shoah, umuntu uhagarariye guverinoma y'Ubufaransa ni Minisitiri w'Amashuri. Minisitiri w'Amashuri witwa Blanquer, nawe yavuze amagambo aho ngaho yerekana ko hari ibintu koko barimo kugenda basobanukirwaho, cyangwa bemera kuvuga uko bimeze, tutari dusanzwe twumva kenshi
iyo abaofisiyeri b'abafaransa bafataga ijambo. Muri make ni uko nguko nakubwira, maze ubundi tugakomeza tukaganira. Etienne, hariya uvuze abaofisiyeri b'abafaransa ni ab'uyu munsi, ejo hashize hari abandi baofisiyeri bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi 1994. Ejo bundi nibwo hasohotse ya raporo ya komisiyo du Clair yashyizweho na Perezida Macron. Wenda twihuse, hari iyi komisiyo yagaragaje mu by'ukuri hari ukuri cyangwa se isa nkaho yafunguye umuryango ku biganiro ndetse na deba. Byagaragaye nkaho hari abantu babashije kubumbura iminwa yabo bakaganira bakavuga. Twabonye abajenero benshi cyangwa se abajenerali bahoze mu gisirikare cy'Ubufaransa batangira kuvuga ibintu batabashije kuvuga mu myaka 27 ishize na mbere yaho. Uyu munsi wavuga ko iriya raporo ya komisiyo du Clair hari ikintu mwebwe nka Ibuka nk'abanyarwanda bari mu Bufaransa by'umwihariko tuzi neza n'abandi bantu bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi bari aho ngaho barimo abayipfobya uyu munsi ndetse n'abandi, hari ikintu iyi raporo y'iyi komisiyo mutegereje kuyibonaho mu buzima bwa buri munsi mu buryo bufatika? Urakoze Sabiti. Ngewe ikintu nkayibuka umbajije kugira ngo twebwe tugume mu ruhande rwacu, tuvuge nk'umuryango uharanira abarokotse jenoside yakorewe abatutsi, twarayibonye, dukora communiqué de presse, turavuga ko twayakiriye koko, ahasigaye twiha umwanya wo kuyisesengura tukavuga, kubera ko amapaje arenga 1000 n'amanexe yasohotse uyu munsi atari yasohotse icyo gihe, twanze guhubuka. Atari ukuvuga gusa ko tudafite ikintu tuyivugaho, kubera ko ahantu hose twatumiwe mu binyamakuru abantu bayibuka, twavuze ikintu twitekerezaho, dutanga ibitekerezo byacu, ariko gusohora communiqué inonosoye two twaravuze tuti reka twirangirize icyunamo, kubera ko bituguyeho kuko mu minsi turimo kwitegura ibindi bintu kandi atari cyo kintu cyonyine dushinzwe. Ariko ntanze kugusubiza ku kibazo mbajije kandi cy'ingenzi, ni ukubera ko twarayakiriye tubona ko yakoresheje amagambo atarasanzwe. Abundi mu Bufaransa twari tuzi ko tuzategereza indi myaka myinshi kugira ngo tuyumve, turongera dusanga hari ibintu biburamo, nk'uko nabo banabyemereye ko hari ibyo batabashije kugeraho. Turongera dusanga ari intambwe koko ishobora gutuma za leta ubwazo zashobora no kongera kuganira, kubera ko abantu bavugishije ibintu byinshi ukuri batajyaga basanga bavugisha. Abantu bemeye uruhare rukomeye mu gifaransa byo bise responsabilité accablante na faillite morale politique. N'amagambo wumvaga ko kugira ngo abantu bayikore kandi yandikeho jenoside contre les Tutsi, kandi ubundi kenshi iyo bashaka kubizimanganya hari igihe bavuga ngo jenoside rwandais, nabyo tuzi aho byaturutse, maze bakagenda bakayiha perezida wa repubulika akayakira, kandi ari bo basabye kuyikora. Ntabwo ari ikintu cyoroshye. Ahasigaye niba ngarutse mu rwego rwanjye nk'umuntu ushinzwe ibuka, mu bitureba ni uko tuvuga tuti none rero ko yagaragaye kandi ko ibintu byinshi birimo ari ingenzi, niba perezida yemeye hakurikiyeho iki? Ese barerura bavuge, basabe imbabazi abacitse ku icumu, bibuke, bemere ko hari ikintu cyakozwe kigashyigikira leta y'abicanyi, maze ntibihagarire aho ngaho ko raporo yabonetse gusa. Navuze nti muri disikuru yanjye y'uyu munsi, navuze nti abanyamateka ibyo basabwe barabikoze, abanyamakuru bakoze byinshi, n'abasherisheri, abashakashatsi barabikoze. None ubu ngubu biri mu maboko y'abanyepolitike, nabo nibagira ikintu bakora, bakore intambwe igaragara, bagira ikintu bavuga berure. Reka tugushimire cyane Etienne, urakoze cyane kuri uyu mwanya uduhaye, urakoze cyane. Murakoze cyane namwe. Ati abasherisheri cyangwa se abashakashatsi bagize icyo bakora, abanyamakuru ibyo bari barakoze mbere, ubu ngubu
hari abandi nabo bafite inshingano kuri iyi raporo. Umukuru w'igihugu yanagarutse kuri iyi raporo. Ni raporo nko mu byumweru nka 2 bishize yari iri mu makuru hirya no hino, twayikozeho ibiganiro bitandukanye hano. Edi, ngira ngo urabizi, ibinyamakuru mpuzamahanga byayivuzeho. Umukuru w'igihugu yagarutse kuri iyi raporo imaze iminsi mikeya ishyizwe hanze. Reka twumve icyo yavuze, turagaruka mu kanya. We welcome this report because it marks an important step toward a common understanding of what took place. It also marks the change. It shows the desire even for leaders in France to move forward with a good understanding of what happened. And we welcome this. We welcome this. We are going to have the report presented to us. We have been informed about it, and it's a good thing. Rwanda will also have a word to say in the near future. In fact, it is maybe around the 3rd week of this month. The findings we have in our hands, based on the work that has been done by people who are commissioned to do that, almost similar or parallel to what was being done in France. The findings go in the same direction. The important thing is to continue working together to document the truth. Ikintu gikomeye u Rwanda rwishimiye iriya raporo, kuko umukuru w'igihugu agaragaza ko ari intambwe ikomeje guterwa ruhande rw'ubuyobozi bw'Ubufaransa. Ni raporo nk'uko abivuga igaragaza ukuri ku byabaye. Uko kuri nta kundi, ni ukuri gukubiye mu kintu kimwe: jenoside yakorewe Abatutsi. Icyo nicyo kintu na Etienne yaramaze kubigarukaho, nicyo kintu nyamukuru. Ubwo bwoba, uko gutoranya amagambo no gusiga ayandi ku ruhande kwaranze imyaka 27 ishize, hari icyo bisobanuye. Ariko Edi, imyaka 27 ngira ngo ni ikintu abantu bazanibuka, nubwo hari indi myaka yagiye igaragaza ibihe bikomeye cyane cyane ndavuga hagati y'u Rwanda n'Ubufaransa. Ntibazibagirwa uruzinduko rwa Perezida Nicolas Sarkozy yagira no mu Rwanda, byibuze ubona ko abaye nk'ugira icyo avuga bwa mbere. Ariko nanone uyu mwaka n'umwaka ukomeye cyane, birumvikana urakurikira n'ubundi bimenyetso byari byaragaragaye kuva 2010 Emmanuel Nicolas Sarkozy yaje hano, ariko hari ijambo rimwe yavuze risobanura cyangwa se ni nka resume y'ibintu byose yavuze. Hari ijambo yavuze ngo ati il y a eu des erreurs de jugement. Des erreurs de jugement. Habayeho amakosa mu kutanonosora neza ibyabaga. Iyi raporo yo yaje igaragaza ko Ubufaransa bwari buzi ibiri kuba, kandi babibona ko ari jenoside irimo itegurwa. Urumva ko ni ibintu washyira mu mayetape. Ibyavuzwe na Nicolas Sarkozy byasaga nyine nuko igihugu byibuze kiravuze, nubwo kitavuze ibyo kigomba kuvuga byose, byibuze kiravuga. Ni nk'uko tuvuga ngo iyi raporo hari ibyo igaragaza, na Etienne yabivugaga, ariko hari ibyo abashakashatsi ubwabo biyemerera ko bitarimo.
hari n'ibizwi bisanzwe bizwi mu mateka bifitiwe n'ibimenyetso hano mu Rwanda nabyo bitarimo, ariko intambwe yatewe nibyo umukuru w'igihugu yashimiraga. Hari ikintu kimwe gikomeye cyane Etienne yavuze biza bikanagaruka cyane mu buremere bw'ijambo ry'umukuru w'igihugu. Hari akazi kagiye gakorwa mu ma etape mu bihe bitandukanye mu bantu batandukanye, abanyamateka baranditse, abanditsi. Hari nk'igitabo cyitwa Les complices de l'inavouable. Ni iki gitabo cyanditswe na Patrick de Saint-Exupéry. Wenda Patrick de Saint-Exupéry ku batamuzi ni wa munyamakuru wajyanye n'ingabo z'Abafaransa muri twa tujipe tubiri twagiye mu Bisesero tariki 27 ku manywa, baza kugaruka tariki 30, no kuvuga abatutsi bose bari bagombaga kurokoka umunsi izo ngabo zagiyeho kugira ngo bahamagare ramforo iva ku Kibuye. Ni ahantu ugenda igihe cy'isaha 1 n'igice, kandi byarashobokaga ko bahita baza bakabasanga hariya bo batahavuye. Iyo minsi 3 ni nayo minsi abantu mu Bisesero bashize burundu, wenda bahazi babibona. Abafaransa barahitwe muyira ni muri metero zingahe hafi y'ahantu hari n'izindi ngabo hariya munsi ahitwa ku Mubuga, hasi hari umuhanda ujya za Nyamasheke, hari ingabo z'Abafaransa zari hariya. Byari byoroshye cyane kugira ngo baze. Uwo mugabo yaranditse aho agenda agaragaza responsabilité za buri muntu, ukanyura kuri ba François Mitterrand ubwe, umuhungu we Christophe Mitterrand, ukanyura kuri ba General Keno, abantu bose ba Alain Juppé, responsabilité zigenda zigaragara. Nk'umunyamakuru utari umunyamategeko yagendaga agaragaza fact. Uyu nguyu yari azi iki ngiki, dore communication yabayeho, dore correspondance. Ndakeka ko rero igihe kigeze ngo abantu batinyuke kuganira, kuvuga, kurebana mu maso, ari nacyo kintu gikomeye. Ariko ku rundi ruhande u Rwanda rwakoze, hari amakomisiyo, hari amaraporo agiye asohoka, Mutsinzi, raporo Mutsinzi barayizi, mucyo byose byagiye bibaho, kandi ibyo byose byagiye bigaragaza responsabilité z'abantu. N'umukuru w'igihugu avuze ko na leta y'u Rwanda hari icyo nanone izavuga mu buryo burofisiel, ariko nanone bugenda mu murongo w'uko raporo n'ubundi yasohowe, kugira ngo tunabyise ko u Rwanda ruzasohora raporo yarwo. Ngira ngo twatwibeshye ku magambo. Yavuze ko ari mu cyumweru cya 3 ukwezi turi kumwe turimo nako, no kuvuga mu byumweru 2 biri imbere. Ibyo byose ni byerekana ko impande zombi noneho hari ubushake. Ijambo rikomeye cyane yavuze, there is a common understanding, common understanding. Turi kumva ibintu mu murongo umwe, mu buryo bumwe. Ni ukuvuga rero umukara watangiye kwitwa umukara kuri Basile na Edi bicaye hano. Ntago Basile ari kuvuga ngo iyi telefone cyangwa se aya meza ni ubururu. Niba ari umweru, ubwo rero turi kubona ibintu kimwe. Iki ni kimwe mu bindi bimenyetso byinshi bimwe Jean Damascene yitse ibimenyetso by'amateka byongera Edi kwerekana ko jenoside yakorewe Abatutsi yabaye, igategurwa, ikagira abantu byaba mu Rwanda ndetse no hanze bashyigikira. Kuko umugambi wa jenoside kugira ngo ugeraho ugomba kugera habayemo imbaraga nyinshi cyane. Ibi ni ibindi bimenyetso byongera kwibutsa babandi bahakana. Ariko nanone abahakana ntabwo wabuza guhakana. Wenda umuntu ku giti cye ibimenyetso nk'ibi ngibi bimucira urubanza akabireka. Umukuru w'igihugu ku bantu bahakana yavuze ko batagira isoni. Uriya umuntu akubwiye ngo ntugire isoni, buriya nyine abakubwiye ikintu gikomeye. Ntibagira isoni zo guhakana. Ubundi guhakana jenoside yakorewe Abatutsi ubwabyo byagakwiye kugutera isoni, ariko bo ntibagira isoni. Ni naho yakomoje agaruka ku bandi cyangwa se kuwarwanya abo bantu yabigenza. Reka tubyumve mu magambo yabyivugiye. Niba abahakana amateka ibyabaye bitabatera isoni, jyewe wowe twagirira iki ubwoba bwo guhangana nabo?
hari ikintu niba ari wagikomojeho cyangwa niba ari Christine cyo kuvuga ni wowe uvuga uti umuntu tujya tubona abapfobya cyane cyane bifashishije imbuga nkoranyambaga, umuntu akirirwa yisararanga, aravuga ibintu, arakomeretsa abantu, aravuga ibinyoma, aravuga ibintu birimo ingengabitekerezo yayindi navuga ngo ikijojoba abantu, bikabatera nk'ubwoba cyangwa se abantu ukabona nyine babuze nk'icyo bamubwira, ukabona umuntu yiriwe rwose yandika ibintu kandi arimo araroga abakiri bato, arimo araroga batazi ya mateka. Ahangaha ntekereza ko umukuru w'igihugu yatanze umurongo kandi wumvikana. Birumvikana igihe kirekire abantu babayeho, ugasanga imbuga nkoranyambaga n'igihe cyose wanditse yaba kuri Google cyangwa n'izindi mbuga nkoranyambaga za YouTube, ugasanga content cyangwa ibyinshi birimo ni ibintu bipfobya jenoside yakorewe abatutsi, ni ibintu bihakana cyangwa se bigamije gusebya u Rwanda. Ariko abantu baricaye batekereza bati ni gute muzareka abantu bagakomeza gupfobya, bagakomeza gusiga u Rwanda ishusho mbi? Hoya, content igomba kuba created, abantu bagomba kuganira, deba igomba kubaho, ubushakashatsi, fact contre fact, uvugira mu cyuka, utanga fact, abashakashatsi, abarokotse jenoside yakorewe abatutsi, kuko abantu babaga mu bice bitandukanye, buri muntu afite ubuhamya atanga. Usoma igitabo cy'umuntu umwe, ntikikubuze gusoma icy'undi, kandi bose bararokotse jenoside yakorewe abatutsi. Ejo bundi igitabo cya Charles, abantu bagisomye ukuntu cyamamaye ku rwego mpuzamahanga, abarokotse jenoside kandi Charles yavugaga amateka y'ahantu ku gasozi gato, uri kubyumva, ahantu akomoka yarokokeye. Moi le dernier Tutsi, na titre ubwayo, ijambo titre y'igitabo ubwayo, naho wenda hari n'uwo mukoro w'abantu kumenya gusigasira mu mateka ibintu bivugwa, abantu bakanumva ko ntukumve ibyo undi yavuze ngo uvuge ngo birarangiye. Buri wese amateka ye ubwayo yatuma ba bantu bapfobya bongera kwitekerezaho. Uravuga ibyakozwe n'abicanyi b'ahantu runaka, wa wundi upfobya akiyumvamo, n'undi akagira n'ibyo. Na Christine yabigarutseho avuga ko barimo bagerageza kwandika ibitabo n'aho baherereye hariya. N'ibyo ngibyo kwandika ibitabo ugakoresha metode ya communication tugezemo uyu munsi. Hari imbuga nkoranyambaga zifite impact ikomeye cyane, niho urubyiruko rwacu niho bamara igihe kinini. Rero aho hantu utahashyize content cyangwa se utahashyize ibintu bibafasha kutayoba, kuko imbuga nkoranyambaga niba ziri kudufasha mu buryo bwiza uyu munsi muri communication mu bindi, ariko nanone izi mbuga nkoranyambaga ni nazo ziri gukoreshwa mu kuyobya abantu. Ni nayo mpamvu people have to stand up tall, bakaba proud yo kuvuga amateka. Wowe warokotse, wowe wagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi, sibyo? Wowe wihannye, wowe wasabye imbabazi, ugahaguruka ukavuga uti dore ibintu byagenze gutya. Ntibabayobye, inama zarakozwe, zakorwaga gutya, mission yari iyi ngiyi, akazi mwumva bavuga kari akangaka, akazi mwumva bavuga, tugasobanure. Twafashe urugero rumwe rw'ahantu perezida wa repubulika yasuye muri jenoside, sindi kubwabo, hariya havamo igitabo. Sibyo nkubwira, igitabo, kuko ntabwo yasuye ahantu henshi, ubwaho havamo igitabo, aho umukuru w'igihugu bwe yimanukira akabwira umuturage uvuye mu murima ko amushimira kuba ejo yaratemye abantu 5 kandi akinamushyigikiye natema abandi 30. Umuturage w'aho hantu wibaze muri icyo gihe utaruzi na ntazi n'isura ya conseiller, ntazi n'isura ya prefet, ariko yivuganye na perezida wa repubulika ubwe. Naho ngaho kugira ngo wumve ubwo ibyo biranagaruka kuri cya gitabo cya Dr Jean Paul Kimonyo uvuga ku cyo yise a popular genocide, un génocide populaire. Génocide ya yindi
ikorwa n'abaturage, ikorwa n'abaturanyi, ariko urumva ko hejuru yo kumva ko ni ikintu, ni urwango rwari rusanzwe ruhari, bigisha abantu umunsi ku wundi, ariko na ba bandi rwanze kwinjiramo, bikaba ngombwa rero ko imbaraga zituruka hejuru zikaza zikababwira mwe mutumva, hatagira n'usigara. Edi, unyemerere turimo turagana ku musozo, ariko muri ya shusho y'umunsi twakomeje kugenda tureba hirya no hino, twibanze cyane ku Burayi. Reka twerekeze no mu gihugu cy'Ubusuwisi, turi kumwe na Murangira César, nawe ayobora Ibuka muri kiriya gihugu. César, tuguhaye ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Twihuse turimo turareba ishusho y'ibikorwa byaranze uyu munsi mu Busuwisi. Mwari ibikorwa byagenze bite, nk'uko n'abandi bagiye batugaragaza uko babyitwayemo? Ibikorwa byagenze neza uyu munsi. Twari dufite gahunda ebyiri. Iya mbere yari ijyanye no gushyira indabyo ku rwibutso dufite i Geneve imbere y'umuryango w'ubumwe, mbere ya Loni. Aho ngaho tumaze twahahuriye turi abantu barenze 50, kubera ko ubuyobozi bwa Geneve bwari bwatwemereye kuhahurira, ariko twubahiriza n'uburyo bwo kwirinda COVID. Icyo gihe rero twahahuriye n'abantu batandukanye, barimo umuyobozi mukuru w'umuryango w'abibumbye i Geneve, harimo uhagarariye Repubulika ya Kanto ya Geneve, uhagarariye umujyi wa Geneve, ariko nanone na ambasaderi wacu yari mu bo twafatanyije gutegura iki gikorwa, Madame Marie Chantal Rwakazina. Hanyuma hari n'abari bahagarariye imiryango y'Abayahudi n'abahagarariye diaspora yo mu Busuwisi. César, turimo turavuga ku ipfobya, wenda turimo turihuta. Aho muri icyo gihugu iyo jenoside ivuzwe, ubwo ndavuga cyane cyane ku ruhande rwa bene gihugu, ariko kandi n'abayivuga ukundi, ibikorwa by'ipfobya n'ihakana bigaragara aho ngaho. Ese Abasuwisi ubwabo jenoside yakorewe Abatutsi barayizi? Urumva, Ubusuwisi ni igihugu cyagiranye umubano ukomeye n'u Rwanda ku gihe cy'ingoma ya Habyarimana. Rero jenoside iba bari bazi ibyahabaye, ku buryo hari na benshi bahungiye n'ahangaha nyuma muri abo bari bakoze jenoside. Ariko ikintu cyaje kugenda neza ni uko ubucamanza bw'Ubusuwisi hari abo bwashoboye gukurikirana, abandi boherezwa Arusha kuburanirayo. Mu byo dusanzwe dukora muri Ibuka hano, tugerageza gusobanurira abantu, abanyeshuri, abarimu uko jenoside yagenze, ariko hari n'abantu benshi bagiye baza mu Rwanda, hari abakoze mu Rwanda babizi, ku buryo dufatanya cyane. Hari abahagarariye za CICR ya Croix Rouge mu Rwanda, abenshi burya ko ifite siège mu Busuwisi hano i Geneve. Abo bose ni abantu bafite ayo makuru, ariko ugereranyije muri rusange, abaturage muri rusange ni abantu bakurikiye amakuru yabayeho, ariko akenshi kubera ko wenda bafitanye ubushuti n'Abanyarwanda b'inahangaha bagashobora kumenya uko ibintu bimeze. Kubyerekeranye no gupfobya rero, ni ikibazo duhanganye nacyo n'ahandi hose. N'iyo miryango y'Abayahudi dufatanya nabo, icyo kibazo turagihuje, aho usanga nyine abantu ubu ngubu ikintu gikomeye ari ukujya gupfobya jenoside yakorewe Abatutsi ku mbuga nkoranyambaga. Aho niho dukunda kugira ibibazo, ariko twebwe twageze amahirwe mu Busuwisi hajyaho itegeko rihana umuntu wese ushobora guhakana jenoside iyo ari yo yose, ku buryo kuva iryo tegeko ryajyaho nyuma y'urubanza rwabaye muri 1998 rwabereye inahangaha rukurikiranyeho zari burugumesitiri wa Mushubati, byatumye mu Busuwisi hajyamo iryo tegeko rihana ushobora wese gupfobya jenoside. Ibyo byagabanyije mbese abandi bose bashoboraga kuvuga. Hariho abantu bari baraje kwiga inahangaha, bamwe bari bafite ibinyamakuru bandikamo, ariko ibyo ngibyo kuva iryo tegeko ryajyaho byarahagaze, bitewe nanone n'akazi no kurwana nabyo muri Ibuka hano hamaze imyaka irenga 25. César, nagira ngo nkubaze, hari
mu Busuwisi ukomoje ku rubanza rwabaye rwahoze ari burugumesitiri wa Mushubati, hari amwe mu makuru yasohotse nyuma y'ifatwa rya Felicien Kabuga, umwe mu bantu baza ku isonga mu bagize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi, uyu munsi uri gukurikiranwa n'ubutabera mpuzamahanga. Amakuru yagaragaje ko hari igihe Kabuga yigeze kuza mu Busuwisi ahamara igihe, leta y'Ubusuwisi imusaba kuva ku butaka bwabo, nta justice yabayeho. Ni ukuvuga ikibazo cye cyakemuwe mu buryo bwa politike kurusha uko cyakemuwe mu buryo bw'ubutabera. Nyuma y'ifatwa rya Kabuga kugeza uyu munsi, ese hari attitude cyangwa se kuri leta y'Ubusuwisi hari ikintu mubona kigaragara nk'aho nabo bashaka kujya muri uwo mujyo w'umuryango mpuzamahanga wo kugaragaza ko mu by'ukuri nubwo habayeho iryo kosa ariko bashyigikiye ibyo bikorwa byose byo gukurikirana ndetse no guhangana n'abantu bapfobya jenoside yakorewe Abatutsi? Ku kibazo cya Kabuga kikiba ntabwo byakemuwe mu rwego rwa politike, ahubwo ni umuntu wakoraga muri administration mu buyobozi bw'Ubusuwisi, wafatanyije n'uwahoze ari maneko ku gihe cyo kwa Habyarimana wakoraga muri ambasade y'u Rwanda hano muri kapitale bita Berne. Nibo bafatanyije bafatanya gutuma Kabuga acika ubucamanza adakurikiranywe. Umugabo rero yaje kubihanirwa, hanyuma habaho na deba nyinshi cyane muri parlement hano mu nteko, ku buryo mbese iryo kosa urebye Abasuwisi barabubonye barabwemera, hanyuma ku buryo mbese ni naho usanga no kuba ari no mu bihugu byatangiye kuburanisha abantu mbere batari bagira n'itegeko rya jenoside, batangiye kuburanisha abakoze jenoside baburanishwa n'urukiko rwa gisirikare kubera rwo rwashoboraga gukurikirana ibyaha byibasiye inyokomuntu. Mbese aho urumva Abasuwisi bo iki kintu bahise bagikora vuba, kandi nanone ugasanga ikintu mu Busuwisi ntabwo bakunda ibintu abantu basakuza, abantu bajya gukora imyigaragambyo n'iki, uretse muri iyi minsi hariho abatangiye, ariko nabo tubona ko mu gihe gitoya bishobora kuzahagarara kubera ko ni iby'igihe gitoya, n'ibyo bavuga kenshi nta n'ikintu biba bimaze. César, reka tugushimire cyane, murakoze kandi mukomeze gukomera aho muri. Murakoze. Akaba ari César Murangira, akaba ari umuyobozi wa Ibuka hariya mu gihugu cy'Ubusuwisi. Akaba nawe tugejeje ku musozi w'ikiganiro. Reka dushimire cyane abantu twabanye muri iyi gahunda y'ishusho y'umunsi. Twageragezaga kureba uko ibikorwa byo kwibuka hirya no hino, yaba hano mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda byakozwe. Ntiturebye hose, ariko hamwe n'imbuga nkoranyambaga abantu bifashisha baragenda babona uko abantu bitwaye muri ibi bikorwa. Ni umunsi utangirira iki cyumweru cyo kwibuka, ariko kandi unabanziriza ya minsi 100 abantu bazakora mu bikorwa bitandukanye. Birumvikana abantu, ariko twebwe nka Televiziyo Rwanda, nka RB muri rusange, ni inshingano zacu umunsi ku wundi, by'umwihariko muri kino cyumweru ibiganiro bizakomeza bibeho, abantu bareba basobanukirwa etape umunsi ku wundi, ubuhamya bw'abantu mu buryo butandukanye. Aya ni amateka aremereye, abantu bafite byinshi bayavugaho, amahanga afite byinshi byo kuyavugaho. So ndakeka ko twebwe mu nshingano zacu nk'abanyamakuru dufite izo nshingano zo gukomeza kubagezaho ibyo bintu, ariko nanone mu nshingano zacu harimo kwihanganisha imiryango yabuze ababo, kandi tubabwira ngo mukomere aho muri, igihugu kirabazirikana, igihugu ntikibibagirwa. Umukuru w'igihugu yabivuze, uyu munsi ntabwo u Rwanda ruteze gusubira aho rwaturutse. N'umuntu wese ufite gahunda cyangwa se icyo gitekerezo ashatse yagisiba hakiri kare. Umunyarwanda w'ejo si we w'uyu munsi. Yego, kugira ngo kandi n'ibikorwa bimwe birivugira. Ntitwagarutse ku bintu byinshi byavuzwe wenda mu ijambo ry'umukuru w'igihugu, ariko hari harimo impanuro nyinshi, hari harimo kubwira abo ngabo wari uvuze bagerageza gushaka guhungabanya ubuzima bw'Abanyarwanda, ariko ko bitazashoboka. Hari abagiye bagezwa imbere y'inkiko kandi bizanakomeza. Reka rero tubifurize kugira ibihe byiza, mukomeze kwibuka kandi dukomeze kwibuka kandi twiyubaka muri ibi bihe nyine twatangiye uyu munsi. Mugire ibihe byiza.